ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turi abantu b'isezerano kandi turasoma nkuko twasomye n'ubundi mu Balewi igice cya 19 umurongo kadusome umurongo waho wa 17 ndetse tugeze ku murongo wa 18 turakomeza tureba ijambo ry'Imana ry'uyu munsi. Ntukangire mwene wanyu mu mutima wawe, ntukabure guhana mugenzi wawe kugira ngo utizanire icyaha kubwe. Ntugahore, ntukagirire inzika abo mu bwoko bwawe, ahubwo ukunde mugenzi wawe nkuko wikunda nduwiteka. Imana ishimwe cyane rero kubw'ijambo ry'Imana ry'uyu munsi ryo mu Balewi igice cya 19 uhereye ku murongo wa 11 ukageza ku murongo wa 18 hatubwira ngo nduwiteka. Ntabwo ari byiza ko twajya dutungurwa, ahubwo ikidukwiriye no kugira ngo tujye tubasha kubona ibintu mbere y'igihe. Ni ngombwa kubona ibintu mbere y'igihe, kandi ibyo tubigira icyifuzo kubera iki? Kuko nushobora kubona ibintu mbere y'igihe uzabasha gukira ibikomere kandi uzabasha guhagarara nk'indashyikirwa. Imana ishimwe cyane kandi ihabwe icyubahiro. Niba tudashyize rero imbaraga zacu aho ngaho byatugora kandi ntabwo byatworohera na gatoya. Niyo mpamvu Abisirayeli ubwo bakomezaga kuhura n'ibibazo nuko batabonaga ibintu bagombaga kubona mbere y'igihe. Imana itugire neza kandi idushoboze. Turagomba rero kureba ibintu mbere y'igihe, ndetse iryo ni ryo sezerano kandi nibwo tuzabasha kugira vision Imana itanga. Ni vision yerekeranye no kwagura ubwami bwayo. Abisirayeli bakomeje kwibagirwa kureba icyo Imana ibashakaho, ndetse ibyo byatumye bisanga muri Egiputa, ibyo byatumye bisanga i Babuloni, ndetse igihe kigeze bagiye mu bukoroni, bakoronizwaga n'Abanyaroma. Mureke rero tubashe kubona isezerano ry'Imana. Mureke twizere ijambo ry'Imana kandi tuve mu kutizera, ahubwo tubashe kubona mbere y'igihe icyo Imana ishaka ko tubona. Mu gitabo cy'Abalewi hano igice cya 19 umurongo waho wa 13 aravuga ngo ntugahate mugenzi wawe kandi ntukamunyage kuko ibihembo by'umukozi ujye ubima, ntukabirarane. Imana itugire neza. Umurongo wa 15 ntimukagoreke imanza kandi ntimugace urwa kibera mwohejwe no gukunda umukene cyangwa se kubaha ukomeye. Iryo ni ijambo ry'Imana nduwiteka. Nuvuga ngo ijambo ry'Imana, ndetse ukomeje ku murongo wa 16 ntukazererezwe mu bwoko bwawe no guterenganya kandi ntukitangireho umugabo kwicisha mugenzi wawe nduwiteka. Imana ishimwe cyane kandi ihabwe icyubahiro. Iri ni ijambo ry'Imana duhabwa nk'abantu b'Imana, abantu b'isezerano, abantu Imana ishaka gukoresha. Kandi icyo Imana ishaka ni ukuvuga ngo ufate ijambo ryayo urikomeze kandi urikoreshe umurimo waryo mu bugingo bwawe. Jya ubona rero ibyo Imana ishaka kubona kandi ubibone mbere y'igihe. Ibyo ni ukuvuga ngo iyo ugumye imbere y'Imana mu ijambo ryayo ry'uyu munsi, ugakomeza gusenga kandi gahunda zawe ziri imbere y'Imana, byanze bikunze Imana iguha umugisha kandi ikakugira neza. Ndetse ibibazo waba uhanganye nabyo uko byaba bimeze kose, umenye ko ijambo ry'Imana risohora. Kubw'ibyo ntucike intege, waba uri mu kibazo icyo ari cyo cyose, mu burwayi, waba uri mu kibazo icyo ari cyo cyose, mu ntambara zitari zimwe, ndagira ngo ubwire ngo nufate ijambo ry'Imana nta mpamvu yo gucika intege. Niyo mpamvu uyu munsi iyi mirongo kuva ku murongo wa 11 kugeze ku murongo wa 18 w'igice cya 19 mu Balewi hari ijambo ngo nduwiteka inshuro 3. Nduwiteka bishatse kuvuga ngo Imana yacu ni Imana ishobora byose, ni Imana izi byose kandi ni Imana ibera hose icyarimwe. Kubw'ibyo Imana ivuze iti nduwiteka bishatse kuvuga ngo byose irabishoboye. Imana ishimwe cyane. Amena. Bishatse kuvuga iki rero? Icya mbere, Imana yatuvanye mu mwijima maze duha ubuzima. Bishatse kuvuga iki? Imana ubwo yagendanaga n'Abisirayeli mu butayu yakomezaga kubakomeza iti nduwiteka Imana yawe yakuvanye muri Egiputa, yakuvanye mu buretwa
komeza urugendo. Haleluya. Komeza ujye imbere. Ndi Imana yawe yakuvanye mu buretwa, ndi Imana yakuvanye mu mwijima. Nuvuga ngo ndi Imana, ndi Uwiteka, Imana y'agakiza kawe uhoraho. Imana ishimwe cyane. Nuvuga ko Imana yavanye Abisirayeli muri Egiputa, yabavanye mu buretwa ndetse yabavanye mu gusenga no kuramya ibigirwamana byo muri Egiputa, maze bahagakiza. Imana ishimwe cyane. Kandi niyo Mana yabashije n'ubundi kubanyuza mu bambuka inyanja itukura. Haleluya. Bambuka inyanja itukura nk'ahumutse baratambuka. Iyo Mana rero ni Yehova, ni Uwiteka, ni Imana ibana nawe, ni Imana igendana nawe, kandi ni Imana ikwitayeho. Imana ishimwe cyane. Kandi nawe wahawe ubutware. Ijambo ry'Imana yakubwira ngo wahawe ubutware, wahawe ubutware mu izina rya Yesu, kugira ngo nawe ubashe gusenga mu izina rya Yesu, maze ibikomeye bibashe kunesheka nukomeza kwizera. Niyo mpamvu mu Befeso igice cya 4 umurongo wa 27 ngo gusa icyo usabwa ariko nimubererekere Satani. Ndetse no muri Yakobo igice cya 4 umurongo wa 7 ngo nuko ngo murwanye Satani nawe azabahunga. Imana ishimwe cyane kandi ihabwa icyubahiro. Imana ishimwe ko iri ku ruhande rwawe, kandi Imana ishimwe yuko ikwitayeho kandi yiteguye kugendana nawe. Icyo usabwa ni ugufata ijambo ry'Imana ukaba umuntu w'isezerano. Kubera iki? Icya kabiri, Imana ibana natwe mu butayu kandi ikaduhaza ibyiza. Abantu benshi batekereza ko mu rugendo rwo mu butayu byari ibibazo gusa. Oya, ahubwo Imana yabitayeho. Kubera iki? Kuko Imana yabagaburiye manu, Imana yabahaye amazi yo mu rutare. Nuvuga ngo ibidashoboka Imana irabishobora. Niyo mpamvu abantu b'isezerano, abaririmbyi Imana bamugisha ubwo mwaririmbaga, n'ubundi mwagaragaje ko ngo turi abantu b'isezerano, kandi nta kintu gishobora kuburizamo umugambi w'Imana. Haleluya. Nta kintu gishobora kuburizamo umugambi w'Imana. Icyo tugomba kumenya nuko Imana yabanye n'Abisirayeli mu butayu, ikabahaza manu, ikabaha ibikwiriye byose. Niyo Mana igendana natwe uyu munsi, niyo Mana igendana nawe uyu munsi. Imana ishimwe cyane. Kubw'ibyo rero Imana yashyize isanduku y'isezerano mu buturo bwera bwayo, kugira ngo buri munsi Abisirayeli babashe kwinjira kandi babashe kubona yuko ibitayeho. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ryaje kuri Yeremiya umunsi umwe akingiraniye mu nzu y'imbohe, maze rimuzaho ubugira kabiri, riramubwira ati ntabaza ndagutabara, nkwereke ibikomeye kandi biruhije utamenya. Imana ishimwe cyane. Kubw'ibyo rero mu rugendo rwo mu butayu tumenye ngo Imana itwitayeho, Imana iri kumwe natwe, kandi nituyitabaza. Uwiteka Imana yabwiye Yeremiya ati Uwiteka niryo zina ryanjye. Haleluya. Nuvuga ngo Imana yamusanze hariya mu nzu y'imbohe, kandi nta hantu yarakingiraniye, ndetse ijwi ry'Imana ryamugezeho bwa kabiri. Bishatse kuvuga ko ijwi ry'Imana nta hantu ritagusanga, ukuboko kw'Imana nta hantu kutagusanga. Imana yabanye n'Abisirayeli mu butayu kandi yabahagije ibyiza. Mu butayu Imana ibasha kuguha ibyiza. Mu kibazo ufite Imana ibasha kuguha ikintu cyiza kurushaho. Niyo mpamvu rero wikwiganyira cyangwa se ngo wibaze ejo bizamera gute. Kubera iki? Kuko Imana iri kumwe nawe. Niyo mpamvu Imana yakomezaga ibana n'ubwoko bwayo, kandi yakomeje igendana nabo ndetse ikabarwanirira. Imana igukiza ikibazo cyose waba ufite uyu munsi, kandi ikuzamure ikugeze ku kigero cy'indashyikirwa. Haleluya. Imana ishimwe cyane kandi yahabwa icyubahiro. Icya gatatu rero abantu b'isezerano tugomba kuzirikana nuko Imana niyo yishingiye ahazaza hawe. Haleluya. Nuvuga ngo Imana impamvu yishingiye ahazaza hawe, Imana yabanye n'Abisirayeli, kandi ahangaha turabona amagambo yakomeje ibabwira mbere yuko bambuka Yorodani, kugira ngo nibambuka Yorodani n'ubundi bakinjira i Kanani babashe gusobanukirwa neza yuko Imana niyo yari yamaze kwishingira ahazaza habo ariyo Kanani. Imana ishimwe cyane. Imana isumba byose rero, izi ahazaza, izi ejo bundi n'ejo bundi hazaza, n'umwaka utaha imyaka yose iri imbere, izi ahazaza hawe kandi hafite mu kiganza cyayo. Kubw'ibyo komera ushikame kandi ntutinye, ahubwo umenye ko Imana igufiteho umugambi ukomeye. Uri mu isezerano ndetse uri mu rugendo rwawe, umenye ngo urugendo rwawe ni urugendo rw'isezerano. Imana ishimwe. Nubwo banyuraga mu butayu, Imana yabwiye Abisirayeli yuko yabateguriye ahazaza. Abantu b'isezerano bari muri urwo rugendo, barimo Kalebu, barimo Yosuwa, barimo n'abandi, abo bose babashe gusobanukirwa yuko ahazaza habo
ahazaza habo hari mu kuboko kw'iteka. Kubw'ibyo rero ntabwo bigeze bagira ubwoba, ntabwo bahinze umushyitsi, ahubwo bakomeje urugendo bajya imbere. Niyo mpamvu rero Yeriko ntabwo yari kubatangira, Yorodani ntabwo yari kubahagarara imbere. Reka nkubwire ngo n'Abanaki na kiriya ndetse n'abami bishyize hamwe, nta n'umwe wari gutangira abantu b'isezerano. Uyu munsi nufata umwanzuro ukaba umuntu w'isezerano, ndagira ngo nkwibutse neza yuko Yeriko izitura hasi ubwayo, Yorodani izacikamo kabiri ubwayo, ndetse Abanaki ndetse n'abaki bose, urwo rugamba rwose Uwiteka azaza kurwanirire igihe cyose uyu munsi ugiye kwinjira mu bantu b'isezerano. Imana ishimwe cyane. No mu ngorane rero uzasanga yuko harimo umugambi mwiza w'Imana. Byanze bikunze ugomba kwinjira i Kanani. Icyo ni ikintu ugomba kumenya, umugambi w'Imana w'ivugabutumwa ry'isi yose. Imana ishaka ko abantu bakizwa bakamenya ukuri. Nushyira gahunda zawe, nushyira imbaraga zawe ukazishyira mu mugambi w'Imana wo gukiza abari mu isi, kugira ngo abari mu isi babashe gukira, babashe gukira ibikomere byo muri Egiputa, babashe gukira ibibazo byo muri Egiputa, babashe kwinjira mu mugambi ntakuka, babashe kugera i Kanani. Icyo gihe umenya ngo uri umuntu w'isezerano, kandi Imana izabana nawe ndetse izaguha umugisha. Imana ishimwe cyane. Uzabona umugambi w'Imana kandi uzinjira i Kanani mu izina rya Yesu. Mu rugendo rwo mu butayu rero Satani yaratsinzwe ruhenu. Haleluya. Satani yatsinzwe ruhenu. Kuri bamwe ibikomeye bigaragara nk'ibyoroheje kubera isezerano ry'Imana. Haramwe mu magambo yagiye avugwa n'abantu b'Imana, abantu b'isezerano, ngira ngo uyafate kandi uyishikamijeho ndetse nawe ubashe gutahukana intsinzi. Abo bantu b'isezerano reka tubashe kwibuka bamwe muri bo kandi batubere urugero rwiza mu izina rya Yesu, kugira ngo niduca mu bikomeye no mu bitugerageza twibuke yuko tutari twenyine, kandi tumenye ngo ababaye imbere y'Imana basenga, abafashe ijambo ry'Imana rya buri munsi, byanze bikunze batahukanye intsinzi. Daniyeli na bagenzi be n'inshuti ze eshatu bakunze kugambanirwa kandi bahuye n'ibibazo, ariko kuko bari abantu b'isezerano, hari ijambo ryiza bavuze ngo Imana twizera ishobora kudukiza, ibasha kudukiza, ibasha kutuvana muri iryo tanura. Haleluya. Ngo ariko naho utadukiza nta mpamvu yatuma dupfukamira igishushanyo habe no kukiramya. Imana ishimwe cyane. Abantu b'isezerano rero baba bafite ijambo ry'inkomezi, baba bafite ijambo ryo kwizera, baba bafite ijambo rishingiye ku bubasha bw'Imana no ku bushobozi bw'Imana, kandi ntabwo bahinda umushyitsi habe n'imbere y'intare, habe n'imbere y'itanura. Uwitwa Esteri nawe byabaye ngombwa yuko ajya kuvuganira ubwoko bwe igihe Hamani yari yabugambaniye. Noneho icyo gihe Esteri byabaga ngombwa yuko agenda imbere y'umwami, kandi umwami ntabwo yari yamuhamagaye. Kujya imbere y'umwami icyo gihe ataguhamagaye cyari ikibazo gikomeye cyane, ariko icyo gihe Esteri nk'umuntu w'isezerano hari ijambo ryiza yavuze. Esteri yaravuze ati ndasanga umwami, niba ari no gupfa niteguye gupfa, Imana idushoboza. Haleluya. Ati niba ari no gupfa niteguye gupfa. Kubera iki? Kuko yabonye ko ari ngombwa, Imana yemeye ko agira ubwami akaba umugore w'umwami kubera igihe nk'icyo ngicyo, kugira ngo ahari Imana imukoreshe kubwo gukiza bene wabo. Yemera kwitanga. Sinzi niba iyaba ari wowe uko ari kubigenza, sinzi niba wari kuvuga uti ubwo itegeko ritabyemera ntabwo nabasha kujyayo, ariko Esteri yafashe umwanzuro, abwira abagenzi, babwira bene wabo ati musenge Imana gusa, nanjye ndasenga kandi ndajya imbere y'umwami, niba ari no gupfa niteguye gupfa, ariko rero kandi Imana ibishaka yabasha gukiza bene wacu. Imana ishimwe cyane. Paulo umukozi w'Imana, umuvugabutumwa mpuzamahanga, nawe yagombaga kujya kubwiriza i Roma. Kubera iki? Kuko yarazi umuhamagaro, yarazi ko Imana imushakaho, yarazi ko Imana ishaka ko abwiriza abami, yarazi ko Imana ishaka ko abwiriza Abisirayeli, ndetse yarazi ko Imana ishaka ko abwiriza n'abanyamahanga. Icyo gihe rero yagombaga kugenda akagera, yagombaga kujya Yerusalemu naho kugira ngo abashe kubwiriza n'abami ndetse na Kaisari. Noneho icyo gihe umukozi w'Imana, umuhanuzi Agabo, araza aramubwira ati nyiri uyu mukandara nagera i Roma bazamuzirika nk'uko ndi kuwuhambira. Ariko icyo gihe umukozi w'Imana Paulo aravuga ati i Roma niteguye kujyayo, ndagomba kuvuga y'ubutumwa bwiza, ndetse niba ari no kugwayo niteguye kugwayo. Imana idushoboze. Abantu b'isezerano ntago batinyishwa n'ibyo bumvise. Reka nkubwire ngo
Agabo yari umukozi w'Imana kandi koko yari umuhanuzi, ariko Paulo nawe yari umukozi w'Imana ndetse yari umuhanuzi. Aravuga ati ntabwo ari ugukubitirwayo gusa, ahubwo no kugwayo niteguye kugwayo. Imana idushoboze rero ntugatinyishwe n'ibyo wumva ndetse ntugakanyishwe n'ikintu icyo ari cyo cyose, ahubwo ufate isezerano kandi ugume mu isezerano. Elisa igihe kimwe yari ari guhinga kandi yari umuhinzi ntangarugero ndetse yarakomeye cyane, yari afite ibimasa yahingishaga, mbese yahingaga za hegitari nini cyane. Ariko igihe kimwe Eliya nubwo yahungaga, Eliya umukozi w'Imana umuhanuzi yahungaga Yezebeli na Ahabu, araza ahamagara Elisa aramubwira ati ngwino dukore umurimo w'Imana. Icyo gihe bigaragara yuko Eliya rwose nta kintu yari afite gifatika, ariko umukozi w'Imana Elisa areka ibyo yari ari gukora byose akurikira Eliya kugira ngo binjire mu mugambi w'Imana. Uyu munsi Imana iguha umugisha kandi ndagusengera mu izina rya Yesu kugira ngo ufate umwanzuro noneho wiyemeze kugira ngo nawe ukorere umurimo w'Imana utitaye ku bigaragara. Niyo mpamvu rero igihe kigeze ubwo Eliya yaragiye kuzamuka mu ijuru, abwira Elisa ati noneho rero ndagira ngo nawe ngire ibyo nkugabira ndetse ngire ibyo nkwihera. Ati ndumva naguha intara ya Gilugari nawe ugasigara uyiyobora ndetse uyibwiriza. Elisa aravuga atoya Gilugari yigumanire. Eliya aramujyana i Beteli, atese waguha Beteli. Elisa ati reka da yihorere, aragenda amujyana Yeriko, atese nguhe Yeriko. Elisa aranga. Nuko Elisa aravuga ati jewe icyo nkeneye cyonyine kimwe, ndashaka umwuka w'Imana ugukoreramo kandi akankoreramo inshuro ebyiri. Imana ishimwe cyane. Elisa yanze ibifatika, yanze iby'abantu barwanira mu gihe cya none, yanze iby'abantu usanga bibashyamiranyije, ariko we ahitamo kugira imbaraga z'Imana kugira ngo akore umurimo w'Imana, kugira ngo ubwami bw'Imana bwaguke. Niyo Elisa yabihomberamo biramaze, ariko yahisemo ikitagaragarira amaso, kandi bitagaragarira amaso bitabonwa ni nabyo bifite umumaro kurusha ibindi. Uyu munsi rero icyifuzo ni ukugira ngo ubashe kubona ibiri imbere bitaraba, ugira imbaraga zo kugira ngo ejo hazaza Imana izabane nawe mu mugambi mwiza w'i Kanani. Imvugo nk'izo rero zituma Satani akubita amavi hasi ndetse agahunga, maze imbaraga z'umwijima zikamenagurika. Umuntu umwe umeze nk'aba ngaba, umuntu umwe umeze nk'uyu nguyu, Imana ibasha kumukoresha igatanga umugisha mu gihugu. Imana ibasha kumukoresha igatanga umugisha ndetse igatanga n'ibisubizo. Kubw'ibyo rero nta mpamvu yo kwiganyira, nta mpamvu yo gutekereza kuri ibintu byakomeye, ahubwo umenye ngo Imana yaguhaye ubutware ndetse n'isezerano. Mu Baroma 16:20 ngo Satani azamenagurikira munsi y'ibirenge byawe vubaha bidatinze. Imana ishimwe cyane. Uwiteka Mana mu izina rya Yesu ushimuhe imbazwe, uhabwe icyubahiro, uruwera kandi urakiranuka, ufite kugera neza kwinshi kandi witeguye kugendana n'ubwoko bwawe bw'isezerano. Uwera w'Isirayeli ikomeye, wari ufite gahunda ndetse wari wagambiriye kugira ngo utabare ubwoko bwawe bwinjiza Kanani. Uyu munsi rero n'ubundi urashaka kugira ngo ugendane na buri wese ukwizera. Habwa icyubahiro Mana yacu, Mana nzima, Mana nziza, uhereye none ukageza n'iteka ryose, mu izina ry'Imana Data n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera. Amen. Amen.